Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibaha umugisha, Imana ibambika imbaraga, Imana ibaha umugisha. Kuri uyu munsi Imana y'amahoro ibakore imirimo, ibakore igitangaza. Tugiye gusenga, ariko tugiye gusenga dusengera ijambo turi bwumve. Iri jambo rigira aho rigukura, kandi iri jambo rikuvane mu kibazo, rigushyire mu gisubizo. Tugiye gusenga, tugiye guhuruza Imana, Imana izibane nawe. Ye wa mubyeyi we udukurikiye, Imana igukorera imirimo, Imana igukorera igitangaza mu izina rya Yesu. Zopaya imigirere, Yesu azabane nawe, Yesu aguha urufatiro aho byari byagucanze, Yesu azabicangura. Maze iminsi ndi gusenga, nsengera abantu bose, Imana irambwira mbabwire ngo nubwo harimo abari kurira, nibitonde, hagiye kuza ubutabazi, nibitonde, ubushishozi bugiye kuboneka. Oh haleluya! Hagiye kuza ubushishozi ku buzima bwawe, mu ndambaro urimo, mu bibazo urimo, mu bigeragezo urimo, Imana igiye kubikemura. Jambo riravuga ngo Yesu abonye abantu benshi, azamuka umusozi, amaze kwicara aterura amagambo ati: hahirwa abakene imitima yabo, yuko bazitwa abana b'Imana, hahirwa abarenganyizwa gukiranuka. Aleluya! Ariko hariho abari bari kugutoteza, harimo abari bari kukurwanya, harimo abakubujije amahoro, ariko uyu munsi umva icyo Imana ishaka kuvugana nawe. Imana igufiteho umugambi, Imana yamara ishaka kukurengera, ishaka kugutabara mu gicuku hagati, mu ndambaro urimo, mu ndambaro umazemo iminsi. Yesu aje kukurengera, Yesu aje kugutabara, atitaye ngo uri mu kibazo, atitaye ngo barakuvuze, Yesu aje kubana nawe, Yesu aje gukora. Haleluya! Ariko rabototaya enebo, Yesu atitaye ku kibazo umazemo imyaka n'imyaniko, Yesu aje kubana nawe, Yesu aje kukurengera, Yesu aje kugutabara mu ndambaro urimo, mu ndambaro umazemo iminsi. Imana igarutse kukurengera, Yesu aje kugusubiza mu gicuku hagati. Nubwo hari harimo amarira, nubwo hari harimo indambara, nubwo hari harimo amakuba, ariko Yesu aravuze ngo uyu munsi Imana irakurengeye, Imana iragutabaye, Imana iragushigikiye. Oh haleluya, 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 haleluya! Zamurira Imana ibiganza kuko Imana irakurengeye. Zamurira Imana ibiganza kuko Imana ikomeza kurwara parariza. Udukurikiye uyu munsi, Imana ari ibyo Imana isohoye. Imana irambiwe ubukene ku buzima bwawe, Imana irambiwe kuba udafite akazi, Imana iguhaye akazi. Wowe dukurikiye kuri Birasohoye TV, Imana ari ibyo Imana isohoye, ibyo yavuganye nawe birasohoye. Oya, icyo Imana yavuganye nawe no gusohora kizasohora. Icyo yavuganye nawe atari umwana w'umuntu wakivuze, Imana ije kubana nawe, ije kukurengera mu kibazo urimo, mu kigeragezo urimo, mu ndambaro urimo, mu kurwana nazo ziguhangayikishije. Uyu munsi fata imbaraga z'Imana, fata gukomera kw'Imana. Mugabo utegetswe gusenga amashengesho adasanzwe kugira ngo Imana izigutabara, kugira ngo Imana izikurenge, kugira ngo Imana igire aho igukura, kugira ngo Imana igire aho igushira. Uyu munsi Yesu yiteguye, aleluya, ariko kuza kubana nawe. Yesu yiteguye kuza kugusubiza mu ndambaro urimo, mu kibazo urimo, mu kigeragezo urimo. Yesu yiteguye kugusubiza ahari amarira, Imana ije kuyahanagura. Ahari ikibazo cyakunaniye kugisubiza, Imana irahari. Nubwo wibaza uko bizagenda, Oya, wikwiheba, wikwiganyira mu ndambaro urimo, mu bibazo urimo, mu bigeragezo urimo. Uyu munsi Yesu yiteguye kugusubiza. Oh, haleluya, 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 haleluya! Yesu aravuga ngo uhereye umunsi birarangiye, intambara zirarangiye ku buzima bwawe. Uri kurwana intambara z'urudaca, uri kurwana urugamba, abantu bakagukwena, wanyura ahantu bakagukwena, bakavuga ngo ntabwo uberewe, ibibazo bibaye byinshi. Ariko Yesu aguhaye uruvugiro, Yesu azanye ubutabazi kuri wowe, Yesu yongeye kugaruka, Yesu azanye ihumure ku buzima bwawe. Ariko noneho uyu munsi ndakubohora, kuvaneho iminyururu ikuboshye ku maboko yawe, ikuboshye ku maguru yawe. Uyu munsi Yesu yiteguye kugusubiza mu kibazo urimo, mu kigeragezo urimo. Imana ije kubana nawe, Imana ije kugutabara, Imana ije kukurengera. Rero mu cyifuzo umaranye iminsi, mu kigeragezo umazemo iminsi, Imana yiteguye kugusubiza, Imana yiteguye kumva gusenga kwawe. Imana itegereje ngo urangurure kugira ngo Imana igusubize mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga mu kibazo urimo, mu kibazo umazemo iminsi, mu ndambaro urimo. Nubwo icyangiro cyabaye cyinshi ku bana b'abantu, Imana igiye kugusubiza mu izina rya Yesu. Kadusenge. Zamukana n'icyifuzo cyawe kimwe, bibiri, bitatu, ute kurenza bitatu, Imana igusubize mu izina rya Yesu. Amen. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje, uri umukozi w'umuhanga, izina ryawe nirishimwe. Reka uzuganze usengeye ababyeyi badukurikiye muri aya materaniro, uzubane nabo, uzubarengere, uzubatabare, uzubambike imbaraga mu izina rya Yesu. Oh, haleluya! Ndumva imbaraga z'Imana, ndumva ikirere gitangiye gukinguka, ndumva ahari kurira abantu imbundu zigiye kuvuga, ndumva gukomera kw'Imana kukugarutseho. Weho wari utenteburitse, weho byari bikugoye, wowe byari bigucanze, ariko Yesu arabicanguye. Yesu azanye urufatiro, Yesu azanye ubutabazi, Yesu agarutse kukurengera. Ahari kurira umuntu bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Witinya wa mubyeyi we, witinya wa mugabo we, witinya, Yesu ari kumwe nawe, Yesu aje gukora. Haleluya! Witinya. Ndi kubona agacu gahindutse ku buzima bwawe, ndi kubona imbaraga z'Imana zigarutse ku buzima bwawe. Haleluya! Imana ikurengere kandi Imana igutabare, Imana ikwambika imbaraga, igukomereze amaboko, ihiga ibyaguhiga, urwanye ibyakurwanya mu izina rya Yesu. Uyu munsi ibendera ry'ubutsinzi rimanuke. Urakoze ko ushoboye byose, urakoze ko urangije imanza z'abantu bafite imanza badukurikiye kuri Birasohoye TV. Uyu munsi wa none, uyu munsi bisohore, uyu munsi birangire, urubanza rurangire, abarifite imanza uyu munsi zirangire, abakeneye amafaranga uyabahe mu izina rya Yesu. Natwe turasenze, natwe turabasengeye mu mbaraga zawe, mu mbaraga z'ukwizera, mu mbaraga z'ubutabazi mu izina rya Yesu. Urakoze ko ushoboye byose, urakoze kuri rubasha, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibambike imbaraga mu izina rya Yesu, amen. Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.